shwari. Ukiwa na Yesu mambo yote ni sawa. Kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna furaha. Mimi kuwa naye yeye, kuwa na Yesu furaha yangu. Mimi furaha yangu kuwa na Yesu, kuwa na Yesu, kuwa na Yesu. Mimi furaha yangu kuwa na Yesu, kuwa na Yesu. Haleluya. Pengine wewe unayo siri yako, lakini sikiliza ya kwangu. Furaha yangu kuwa na Yesu, nasema furaha yangu kuwa na Yesu, kweli furaha yangu kuwa na Yesu. Mimi furaha yangu kuwa na Yesu, nasema furaha yangu kuwa na Yesu, kuwa na Yesu. Hata maishani mwangu leo unisikilize mama. Mimi furaha yangu kuwa na Yesu, kuwa na Yesu. Yesu araryoshe, Yesu ni mwiza, Yesu ni mwiza. Yesu ni mwiza, tumuhaye icyubahiro. Yesu ni mwiza, Yesu ni mwiza, Yesu ni mwiza. Yesu arakwiriye, Yesu arashoboye, Yesu yatubabariye ibyaha. Ese wowe umunezero wawe nuwuhe iki gitondo? Nukuri kumwe na Yesu, nuko wakiriye Yesu. Niki kikunejeje muri iki gitondo? Niki kiguhaye amahoro? Ariko abafite Yesu, abo ngabo bafite umunezero, abo ngabo bafite ibyishimo. Haleluya. Kumenya Yesu ntako bisa, niyo mpamvu tubyuka tugatamba, tugabyinira Imana gutya. Haleluya. Yesu ashimwe. Nyuma yo kubyinira Yesu tumuhimbaza, reka dusome ijambo ry'Imana turi busengere mu uyu munsi. Ibyishimo dufite nuko twamenye Yesu, nuko dufite Yesu, nuko twamenye Imana. Amen. Ujye ubyuka ubyinira Imana, uramburira Imana amaboko, ucinyira Imana akadiho. Amen. Yohana 7:37 kugera kuri 39 haravuga ngo, nuko ku munsi uheruka w'iyo minsi mikuru, ari wo munsi uruta iyindi, Yesu arahagarara avuga cyane ati, umuntu ntagira inyota aza aho ndi anywe. Unyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye, nk'uko ibyanditse bivuga. Ibyo yabivugiye yerekeje ku Mwuka Wera, uwo abamwizera bendaga guhabwa, ariko ubwo umwuka yari ataraza, kuko Yesu yari atarahabwa ubwiza bwe. Amen. Ngo nuko ku munsi uheruka w'iyo minsi mikuru, ari wo munsi uruta iyindi, Yesu arahagarara avuga cyane ati, umuntu nagira inyota aze aho ndi anywe. So ufite inyota, ngwino kwa Yesu, ngwino. Yesu afite amazi y'ubugingo. Ahari wowe ufite inyota y'ibyaha, reka Yesu ayikumaramo, akagushyiramo amazi y'ubugingo. Ngwino uruhuka iki gitondo. Reka twongere twibaze ku nyota dufite. Ufite inyota y'ijambo ry'Imana? Ufite iyihe nyota? Uyu munsi ubyukanye inyota yihe? Yesu arakumara inyota.
Yesu amara inyota, bamunyweyeho Yesu bafite umunezero. Mwumvishe iyi ndirimbo, iyi ndirimbo narayikunze, narayikunze, numva iranejeje cyane. Uyu mugabo abyinira Imana, nanjye ko nkunda kuririmba, nta jwi ngira ntaki, ariko nkunda kuririmbira Imana muri iri jwi ryanjye. Yesu aranyumva, nkamubyinira, nkamutambira, nakwibuka ibyo yakoze nkamutambira. Ariko uyu munezero tuwukurahe? Nuko Yesu yatwujujemo ayo mazi, nuko twamwemereye. Wowe ufite iyihe nyota iki gitondo? Aho inyota yawe ni iyihe? Ngo umuntu nagira inyota naza aho Yesu ari amwuzuze. Hari inyota nyakuri. Mu buryo busanzwe bw'umubiri tugize inyota, ushobora kunywa amazi, ushobora kunywa fanta, ushobora kunywa iki. Ariko Yesu we, hari imigezi y'amazi y'ubugingo azatembesha, akadudubiza iva mu nda zacu, kuko ariko twamwizeye. Ese wizeye Yesu? Iki gitondo uracyizera Yesu? Igitondo uracyumva ufite ibyiringiro muri Yesu? Igitondo uracyumva uhagaze neza muri Yesu, ntacyo umutima ugushinja? Uracyumva Imana muri kumwe, muracyagendana, uracyavugana n'Imana, uracyahagararanye n'Imana, uracyarindiriye hahandi bya bindi mwavuganye? Niba wumva ucitse intege, garurira Yesu icyizere, kugira ngo imigezi y'ubugingo yongere idudubize. Haleluya. Ngo Yesu arahagarara aravuga cyane ati, umuntu nagira inyota. Wibaze ngo inyota mfite ni iyihe? Ese ni inyota yo kugira neza? Ese ni inyota yo gukora ibyiza? Ese ni inyota yo gusenga? Ese ni iyihe nyota ufite iki gitondo? Ko Yesu yaje kumara abantu inyota. Yesu yaje kukumara inyota. Iyo nyota ifite, hagarara, mwizere, garuka. Kuri 39 bavuze ngo ibyo yabivuze yerekeje ku Mwuka Wera uw'abamwizera bendaga guhabwa. Haleluya. Twe twaramuhawe kuko Yesu yaraje. Yesu yaraje. Umwuka Wera yaraje. Abamwakiriye Yesu bashira inyota. Abafite Yesu bashira inyota. Abagifite ibyiringiro muri we, imizi yabo ikabiri muri we, abo ngabo bashize inyota. Yo wumva uyu munezero n'ayo masoko adudubiza mu nda zacu y'ibyishimo. Si uko hari ibyinshi dutunze, si uko hari ibindi bigize, ahubwo kuko dufite Yesu, kuko twamenye Imana nyamana itari Bayali. Niyo mpamvu twuzura umunezero, tukibuka ko tutagipfuye, ko twababariwe. Ugahita wumva indirimbo z'amashimwe, mimi kuba na Yesu. Ugahita wumva umunezero, ibineza neza. Wabyuka mu gitondo ukavuga ati, Yesu arandamukije, amahoro ampaye kubaho amahoro. Haleluya. Ukumva uramushimiye, ukumva ukagira umunezero. Ariko nuko dufite Yesu. Kera iyo ngiye mu byaha byari amarira, kera tutarakizwa byari imiborogo, ariko tumenye Yesu twararuhutse. Ngwino ndaguhamagarira kugira ngo uze kwa Yesu. Inyota ufite arayikumara. Ushobora kuba ukijijwe ariko ibyiringiro biri gutakara. Garurira Yesu icyizere. Mugarurira icyizere. Umwuka Wera twaramuhawe udushoboza. Umwuka Wera akongera gusukemo imbaraga, arongera kududubizemo amazi y'ubugingo. Ihane, va mu kwiheba, va mu kwiganyira, ahubwo ugira inyota nzima. Iyo nyota yawe Yesu ayihaze. Haleluya. Ngunyizera, imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda. Reka gutera Yesu icyizere. Bimuhe niwe ushobora byose. Bimuhe, arakuzuza umunezero. Bimuhe, niwe rubasha. Bimuhe, niwe El Shaddai. Bimuhe, niwe mukiza wawe. Mwemerere, ubimuhe, umukoreze byose. Yesu arihagije. Yesu arashoboye. Yesu arashoboye. Uwo mubabaro arawuhindura mu munezero. Ako gahinda Yesu arakuzuzamo ibyishimo. Ongera umugarurire icyizere. Ngunyizera, imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda, nk'uko ibyanditswe bivuga. Haleluya. Hari imigezi y'amasoko Uwiteka adudubiza muri twe. Amasoko y'umunezero, amasoko y'ibyishimo, amasoko y'amahoro. Iyo twakiriza umwami n'umukiza, tukamwizera, tukamwiringira, tukabyatuza akanwa kacu ko Yesu ari umwami, tukamamaza ko yapfuye kandi ko yazutse, tukabihamya, tukabyizera, tukihana ibyaha byacu, aya masoko y'ubugingo adudubiza muri we.
waba warataye, garukira Imana, garuka mu rugo, yihane, garuka mu rugo, subiza mu kwizera muri wowe, subiza mu kwizera, izera umwuka wera aracyakora. Umwuka wera arahari, yaraje kuri Pentekote mu Byakozwe n'Intumwa igice cya 2, ari kumwe natwe. Umwuka wera cyagiye twakira Yesu n'Umwami n'Umukiza, umwuka wera aza muri twe. Umwuka wera mwemerere, arongera akore, arongera ahindure muri wowe, wigira agahinda, wigira umubabaro. Yesu arahari, ni muzima, Umwami wawe ni muzima, Umucunguzi wawe yavuye mu mva, yavuyemo, ni muzima. Wirira kuko wemeye Yesu, nirubasha. Humura, aratembesha amasoko y'ubugingo muri wowe, aratembesha amasoko y'ubuzima muri wowe, aratembesha amasoko y'amahoro muri wowe. Wirira, ahubwo mugarurire icyizere, ongera umwizere. Umwuka wera wongera umwikomezeho, aragufasha, aragutambutsa. Ese nturakira Yesu nk'Umwami n'Umukiza? Emerera Yesu nawe, emerera Yesu akuruhure, emerera Yesu akuzuza amahoro, emerera Yesu atembeshe amazi y'ubugingo muri wowe. Emerera Yesu uze uko nyine umeze, arakwakira uko nguko, niyo mitwaro nayo maganya nayo mare. Yesu arakwakira uko, aragoza, atembeshemo amasoko y'umunezero. Wumvishe kuntu umuntu ufite Yesu, uraririmba ukajya wumva ibinezaneza, ukajya wumva. Wakwibuka ko tuzataha ururembo Siyoni, wakwibuka ibyiza Imana yakoze, wakwibuka aho Yesu adukuye n'ahari kutujyana, ukajya wumva indirimbo, mimi furaha yangu kuwa na Yesu. Wakwibuka ko Yesu ariho, wakwibuka ko dufite Umucunguzi. Ndakwinginga ngwino, waba utarakizwa, unyandikire mbigufashemo, wakire Yesu Umwami n'Umukiza wawe, uruhuke, ubona amahoro. Haleluya. Izere Imana, ongera wizere Yesu. Humura, aracyahari, ateze amaboko. Iki gitondo reka dusenge. Ushobora kuba wari wakiriye Yesu ariko ukaba unaniwe mu rugendo, ushaka kuba utarakizwa ariko ukaba wifuza kwakira Yesu. Ndi hano ngo ngufashe. Senga, garukana umutima wo kwizera Imana, garukana umutima wo kwizera Yesu. Ni Umukiza wacu kandi atuduhiza amasoko y'ubugingo, tukagira umunezero, tukuzura indirimbo z'amashimwe, tukuzura ibitwenge, kubera ko tumenye Yesu. Kandi kwa Yesu nta gihombo, kwa Yesu ni furaha. Haleluya. Tuzanezerwa ubuzima bwose, naho iyi si itubabaza n'ubwo iyi si turuha, ariko iyo dutekereje umunezero tuzabona mu rurembo Siyoni, tuzabona iwacu. Ni umunezero mwinshi, aho hataba amarira, hataba umubabaro, hataba kunanirwa. Ndakwinginze, akira Yesu, uruhuke. Ndakwinginze, garukira Yesu, ongera umugirire icyizere. Aratembesha amazi y'ubugingo, amazi y'umunezero muri wowe. Reka dusenge. Papa, turagushimiye, ijambo ryawe ni ukuri. Yesu, kukumenya ni byiza. Iyo ndakumenya Yesu weyo, ariko ndagushimira ko nakumenye Yesu. Ndagushimira Yesu, niwe wankunze mbere. Ndasenze Mwami uyu munsi, twongere tukugarurira icyizere. Abantu bongere bakwizere Yesu, abantu bongere bakwikomezeho, abanyabyaha bakizwe. Abantu bararushye, bakeneye kuza imbere yawe ngo baruhuke. Ongera ukore ku mitima Mwami uyu munsi, buri saha y'uyu munsi. Twongere twitekerezeho, twongere tukugarurira icyizere, kubera ko waduhaye umwuka wera umufasha. We udufasha, we udufasha. Haleluya, haleluya. Mu gihe kiri ijambo muri Yohana, wari utarapfa ariko umaze gupfa ukazuka, usubiye mu ijuru, watwoherereje umwuka wera. Ubu ni uri kumwe na natwe hano ku isi. Ntabwo turi twenyine, ahubwo turi kumwe n'umwuka wera w'Imana. Shimwa Yesu. Ndasenze kugira ngo umuntu wese wataye ibyiringiro yongera agarurire Yesu ibyiringiro. Ndasenze Mwami, uyu munsi umuntu ubuze amahoro, wongere umusubizemo amahoro. Abari bananiwe bongere basubiremo ibyiringiro, abari bihebye bongere basubiremo amasoko Mwami y'ubugingo y'umunezero. Yesu, bongere babone imbaraga zawe, bongere babone imirimo yawe, bongere bibuke ibyo wakoze mu buzima bwabo. Bagirirwe neza nawe Mwami, icyubahiro kibi
kibi cyawe. Urakoze Yesu kubwo kugira neza kwawe. Ndasenze bw'isaha ya uyu munsi mwami tugira ibyiringiro muri wowe, twongeye tugire kwizera mu izina rya Yesu. Byiringiro byacu bishinga imizi, twe guhagarara mwami ku musenya ngo duhagarare kuri wowe Yesu, rutare ruzima twahawe. Icyubahiro kibi cyawe mwami. Ndagushimiye ko nawe akwiringiye ngakorwe n'isoni, ndagushimiye ko nawe akwizeye ngakorwe n'isoni, ndagushimiye ko nawe akumenye wamwaye, ndagushimiye dufite ibihamya, abagutegereje barakubonye, abakwizeye mwami dufite ibihamya. Kuracyari wa Yesu, wa wundi wazutse ukava mu mva, natwe ugenda utuzura, ukazura ubuzima bwacu, ukazura ibitekerezo byacu, ukazura imibereho yacu, ukazura umwuka wacu mwami. Reka abantu bongere bemere ubazure, wongere bemere usubize mu buzima, wongere bemere utembeshe amasoko y'ubugingo muri bo mu izina rya Yesu. Urakoze mwami, icyubahiro kibi cyawe. Amen, amen. Umwami ashimwe. Umunsi mwiza, garura Yesu icyizere, maze ubone amasoko y'ubugingo adudubiza muri wowe. Shalom, shalom. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Mwibuke gukora subscribe cyangwa se s'abone, unakore share, upartage, usangize n'abandi. Ugira abantu nka babiri ubyutsa mu gitondo basenge, gira abubwiye ati mubyuke musenge, mugarurire Imana ikize, subirana umwanya ibihe byawe byo gusenga mu gitondo. Amen.